ntabwo yagundiraga ukuri asanganywe igihe akubonamo amafuti, ahubwo yemeraga kwakira ibishyashya akabigenzura, yamara kubigenzura akareba iby'ukuri akaba ari byo agundira. Yakundaga ukuri kuruta uko akunda kugundira ibye ngo abigumane. Abantu benshi batekereza ko ibintu Imana ibabwira bidashoboka, hafi ibyo nuguruka gufata umwanzuro, kuko Imana ikubwiye ikintu utekereza ko ufite calculation, ufite imibare myinshi uruta iy'Imana, ubara neza kuruta uko Imana ibara, utekereza ejo hazaza neza kuruta uko Imana ibibara. Iterambere ryawe, gutekereza kwawe, tekinoloji yawe iri inyuma y'Imana imyaka ntashobora kubara. Turabasuhuje nanone inshuti z'umwami wacu Yesu, bakundwa n'Imana Data hamwe n'umwami wacu. Tunejejwe no kubana namwe muri kano kanya, kandi turabashimiye kubw'umwanya mwafashe kugira ngo mukurikirane inyubako y'agakiza. Umwami Yesu aduhana umugisha. Tutaragira byinshi rero tuvuga, ubundi reka tubanze dusenge. Turagushimiye mwami Imana yacu, utugiriye neza cyane kuko duhaye umwanya wo kugira ngo tuganire ijambo ryawe. Udufiteho umugambi mwiza, icyubahiro n'ikibi cyawe kubw'uwo mugambi mwiza, kandi turakwinginga kugira ngo tumenyeshe ubushake bwawe, tumenyeshe umugambi wawe, kugira ngo muri kino gihe twe guhusha databuja mwiza ubushake bwawe, kuko uko guhusha kuzanwa no guhenebera, uko guhusha kuzanwa no kwifuza kubi kwamaze gufata benshi, bituma bifuza ibihuje n'uko bashaka, kandi nyamara ubushake bwawe butegeka kumera uko ushaka atari uko dushaka. Ubushake bwawe rero butumenyeshe, kandi uduhe umwete wo kugira ngo tubugenderemo, kandi ufashe muri bino byigisho byose dufite, nk'icyubahiro gikomeze kuba icyawe mu izina rya Yesu, amen. Turabashimiye. Duherukana twaganiraga ku nyota yo kumenya nk'igitekerezo cyo kubaka ku nyubako y'agakiza. Twavuzeho byinshi by'intangiriro z'inyubako. Dusanga ko ku nyubako y'agakiza natwe ubwacu dukeneye kugira inyota kugira ngo tubone inzira itugeza ku byo twifuza. Udafite inyota ntabwo ushobora kubona inzira ikugeza ku cyo ushaka. Inyota rero nicyo kintu cy'ibanze, inyota yo kumenya ukuri, yo kumenya ibyagufasha, inyota yo kumenya ibikwiye, inyota yo kumenya ibyiza, inyota yo kumenya ibishimwa, inyota yo kumenya ibitunganye rwose ari byo Imana ishaka. Iyo nyota rero twabonye ko ari ikintu cy'ingenzi, ari ryo banze ku nyubako y'agakiza. Twabifashe nk'igitekerezo cyo kubaka, aricyo kiduha ishusho y'inyubako tuzubaka, aricyo kiduha izina ry'inyubako tuzubaka. Rero uyu munsi turaza kuza kuganira ku bintu bimwe byadufasha cyangwa se by'ingenzi bikwiriye kuboneka mu gihe turimo twifuza kumenya ubushake bw'Imana, mu gihe turimo twifuza kumenya ibyo Imana ishaka kuri twebwe. Muri icyo gice cya mbere cy'inyota dukwiriye kugira ngo tubashe kugera ku gakiza, hari ibintu bimwe muri iyo nyota dukwiriye kuba dufite. Hari ibintu by'ingenzi bidakwiriye kubura, hari umwifato dukwiriye kuba dufite kugira ngo duheshe kugera kuri ibyo ngibyo twifuza. Kubera ko kugira inyota ntabwo bihagije, ahubwo umuntu ashobora kugira inyota, ariko iyo nyota yaba idafite ibindi bintu yujuje, bikaza kuza gutuma adashobora kugera ku kintu ashaka. Niyo mpamvu rero inyota igira n'ibindi bintu biyunganira, ibindi bintu biyifasha. Nk'uko mu gitekerezo cyo kubaka, ntabwo umuntu atekereza ngo buke yubaka, hari ibindi bintu agomba kuba afite, hari ibindi bintu agomba kubara, hari abandi bantu agomba kwitabaza kugira ngo abashe gushyira mu bikorwa ibitekerezo bye. Akabanza akabishyira ku mpapuro, bakabimushushanyiriza, bakamuha ibitekerezo, bakabona kumufasha gushushanya inzu no kuzayishyira mu bikorwa hanyuma. Rero uyu munsi turaza kuza kuganira ku bice bigera nko kuri 3, ariko icyo turi bubanze cya mbere ni ukugira inyota kubasha guhesha umuntu kugera ku gakiza. Inyota ibasha kugeza umuntu ku gakiza. Kugira ngo tubiganireho turaza kuza kwifashisha inkuru y'umusamariyakazi. Ni amagambo benshi mukunze kuba
mwarasomye cyangwa se muzi, nanjye ndaza kuza kwanyuramo nihuta kugira ngo nkuremo icyo nifuza ko tuganira. Umutwe w'amagambo uvuga ibya Yesu avugana n'umusamariyakazi. Nuko umwami Yesu amenye ko abafarisayo bumvise ko yigisha kandi abatiza benshi arusha Yohana. Icyakora Yesu ubwe se wabatizaga ahubwo n'abigishwa be. Nicyo cyatumye ava Yudaya agasubira i Galilaya, yiyumvamo ko akwiriye kunyura i Samariya. Umwami Yesu ubwe yiyumvamo ko akwiriye kunyura i Samariya, kubera ko nyine yahamagariwe umurimo wo kubwiriza abakene inkuru nziza. Kwiyumvamo rero icyo akwiriye gukora si igitangaza kubahamagara bitewe n'inshingano yari afite. Nukagera mu mudugudu w'i Samariya witwa Sukara, bugufi bw'igikingi Yakobo yahaye umwana we Yosefu, kandi aho hari iriba rya Yakobo. Nuko Yesu ananijwe nuko yagenze cyane, apfa kwicara kuri iryo riba hari nk'isaha 6. Umusamariyakazi aza kuvoma. Yesu aramubwira ati mutuzi two kunywa, kuko abigishwa be bari bagiye mu mudugudu kugura ibyo kurya. Umusamariyakazi aramusubiza ati kuri umuyuda nka umusamariyakazi uransaba amazi ute? Icyatumye abaza atyo nuko abayuda baninaga abasamariya. Yesu aramusubiza ati iyaba wari uzi impano y'Imana ukamenya ugusabye amazi uwo ari we, nawe uba umusabye nawe akaguha amazi y'ubugingo. Undi ati databuja kudafite icyo uvomesha n'iriba rikaba rirerire, none se ayo mazi y'ubugingo wayakurahe? Mbese uraruta sogokuruza Yakobo wadufukuriye iriba kandi akaba yaranywaga amazi yaryo ubwe n'abana be n'amatungo ye? Yesu aramusubiza ati umuntu wese unywa amazi azongera kugira inyota, ariko unywa amazi nzamuha ntazagira inyota rwose iteka ryose, ahubwo amazi nzamuha azamuhindukiramo isoko y'amazi adudubiza kugeza mu bugingo buhoraho. Umugore aramubwira ati databuja mpa kuri ayo mazi ntazagira inyota kandi ntazagaruka kuvoma hano kuko ari kure. Yesu aramubwira ati genda uhamagara umugabo wawe maze ugaruke hano. Umugore amusubiza ati nta mugabo mfite. Yesu aramubwira ati uvuze ukuri yuko udafite umugabo, kuko wari ufite abagabo 5 n'uwo ufite ubu ngubu si uwawe, ibyo uvuze ni ukuri. Reka tugarukire aho ngaho. Iyi ni inkuru ndende nawe ubwawe wazisomera, turayikuramo utuntu dukeya dushaka kuvuga ku mwifato. Niba mfite inyota, hari umwifato nsabwa kugira ngo bimpeshe mu buryo bworoshye kugera ku gakiza, kugera ku mugambi w'Imana, kugera ku by'Imana ishaka. Turaza kubisangira rero, nubwo nzi neza ko nawe ushobora kubona byinshi watwungura, kuko iyo mvuze kimwe nawe umwuka agenda guha ibindi, ushobora kutwungura ukumva hari ibindi ugenda, ukumva hari undi mwifato ugenda wungurwa n'umwuka wera usabwa kugira. Rero uyu musamariyakazi tugiye gufata cyitegererezo, twasomye inkuru ye gatoya, ariko ushobora kuyisoma ukayirangiza muri kino gice cya 4. Uyu musamariyakazi nk'uko twatangiriye ku mwami Yesu, yari arimo ava i Galilaya ashaka gusubira mu gihugu cy'iwabo. Yari arimo ava i Yudaya ashaka gusubira i Galilaya. Mbabarire, yari arimo ava i Yudaya ashaka gusubira i Galilaya, arangije yumvamo ko akwiriye kunyura i Samariya, kuko iyo hari umuntu ufite inyota umwami Yesu abyiyumvamo, arabimenya, amenya ko iyo nyota ihari. Amaze kubyiyumvamo rero niko kugenda, kuko Yesu ntago yakoraga ibyo ashaka, ahubwo yakoraga ubushake bwa Se. Niyo mpamvu wabonaga igihe kinini cyo kubaho kwe yaramaraga amanywa yose ari mu murimo w'ibwirizabutumwa abwira abantu iby'ubwami bw'Imana, ariko bwakwira akarara ku musozi asenga. Ndahamya nashidikanya ko yabaga akeneye kumenya plan cyangwa se gahunda y'umunsi uzakurikiraho n'icyo akwiriye gukora. Aragenda rero yumvamo ko agomba kunyura i Samariya, yumvamo ko agomba kunyura ahantu hari umuntu ufite inyota, umuntu ukeneye amazi. Mu kunanirwa kwe rero yiyicarira ku iriba. Amaze kwicara ku iriba mu masaha 6 y'umunsi, haba hamanutse umusamariyakazi aganira nawe iki kiganiro twumvise. Umwami Yesu yatangiye amusaba amazi, kuko umwami Yesu ntago yita ku nzitizi, ntago yita ku mbogamizi zatuma abantu badahuza. Ibyo ntago bitindaho, kubera ko ku muyoda no ku mugiriki, ku munyeshyanga rigawa no ku munyeshyanga rishimwa, byose kwe biramuhaniye. Kuri we ntago washingirwa ku moko kugira ngo yite ku muntu. Niyo mpamvu atitaye ku bwanzi bwari hagati y'abayuda n'abasamariya, bwari bumaze hafi ibinyejana bigera kuri 5, abayuda banena abasamariya, kubera ko bari ubwoko bw'imvange. Yabara abayuda ariko bavanzwe mu gihe cy'umwamikazi Seminamisi. Ntabwo ndi buze gutinda muri ibyo ngibyo.
ariko ikintu nshaka kwivugiraho gato, umwami Yesu atitaye ku byatandukanyaga abasamariya n'abayuda, yegereye umugore wari ufite inyota. Ikintu cya mbere cy'ingenzi dukwiriye kumenya ni uko nta rusika rubaho. Iyo ufite inyota, nta rukuta rubaho rwagushyira kure y'umwami Yesu, nta rukuta rubaho rushobora kugushyira kure y'ukuri. Iyo ufite inyota, ibyo bintu biba bihagije. Rero uyu musamariyakazi yegera umwami Yesu. Umwami Yesu nawe amusaba amazi yo kunywa. Umusamariyakazi amubwira, atungurwa no kumva umuyuda amusaba amazi, ariko umwami Yesu ntiyabitindaho we kuko yari afite impamvu, nawe yashakaga kumuruhura. Arangije umugore aramubwira ati, mbese ko nta kibindi ufite n'iriba akaba ari rirerire, njyewe niba ndi buguha amazi nanjye nkaba numva ko ufite amazi uba uri bumuraza kuza kuyakura hehe? Kubera ko umugore we yibwiraga ko, kubera kudasobanukirwa ko yibwiraga ko amazi ari buze kuza guhabwa ari amazi asaba ikibindi kugira ngo umuntu ayatunge. Ariko nyamara Yesu icyo yavugaga ntabwo ari icyo ngicyo, n'inyota yavugaga ntabwo ari iyo ngiyo, kuko amazi y'ubugingo ahaza ubugingo, ntabwo ahaza umubiri. Uyu musamariyakazi rero arangije yinginga umwami Yesu ngo amuhe kuri ayo mazi, kuko kuri bo abasamariya bari bugufi cyane bw'abayuda, ubugingo bari bazi icyo ari cyo. Uyu mugore rero amaze kumva ko Yesu afite amazi y'ubugingo, nawe yihutiye kumusaba ngo nanjye mwami Yesu ayo mazi yame rwose ntazongera kugaruka aha ngaha. Yasabanye ubujiji bwo kutamenya ayo mazi icyo azamumarira, ariko nyamara yifuzaga amazi y'ubugingo kuko yumvaga ashaka gushira inyota. Umwami Yesu yigira imbere aramubwira ati, genda unzanire umugabo wawe. Aramubwira ati, nta mugabo mfite. Kubera ko ntago byari kumworohera kuvuga ko afite umugabo imbere y'umwami Yesu kuko yari afite batanu na batarabe. Ni ukuvuga ngo rero uyu musamariyakazi arangije, umwami Yesu amaze kumubwira ko avuze ukuri, kubera ko atabeshye ku byerekeranye n'ingingo y'uko adafite umugabo n'uwo yari afite atari we, umusamariyakazi amenya ko bari kuvugana ari umuhanuzi. Amaze kumenya ko bari kuvugana ari umuhanuzi, ahita atangira kwereka umwami Yesu ibibazo bindi yari asanzwe afite. Atangira kumwereka ibibazo by'uko bo basengera ku musozi Yakobo yabashyiriyeho, ariko abayuda bakerekana ko basengera i Yerusalemu. Atangira kumubwira ukuri yari asanzwe azi. Umwami Yesu nawe agenda amusobanurira, aramubwira ati, n'ubusanzwe abayuda twebwe dusenga ibyo tuzi, ariko nyamara hari icyo nshaka kukubwira, ko igihe kirageze kandi kirasohoye kugira ngo abantu basenga data bazaba batakimusengera ku musozi runaka, bazaba batakimusengera ahantu runaka, ahubwo abantu basenga data by'ukuri bazaba bamusengera mu kuri no mu mwuka. Nihuse cyane, hari ibintu ndi buvuge muri iyi nkuru wenda ntasomye, ariko wowe ntekereza ko ukwiriye gusoma. Hari ibintu bine by'ingenzi byahesheje uyu musamariya kugira ngo bimworohere cyane kuba yashyikirwa, umutima we washyikirwa n'umwami Yesu. Ikintu cya mbere yari afite yari inyota. Umusamariyakazi yari afite inyota, kandi iyo nyota yemera. Uko yarari yarakwemeraga. Ntabwo mvuga ngo yari proud, ntabwo mvuga ngo yari yishimiye uko ari, ahubwo yemeraga uko ari. Iyo ni point for ya mbere. Ni ingingo y'ingenzi cyane. Umusamariyakazi yemeraga uko ari. Ikindi, ibintu yemeraga yarabikomezaga, kandi ntatinye kubihamya no kubyatura no kubivugira imbere y'abantu. Ikindi kintu, uyu musamariyakazi ntabwo yahishaga ukuri ko mu mutima we, niyo rimwe na rimwe kwabaga guteye isoni. Umwami Yesu amaze kumurondora, amaze kumuhamya ko abagabo afite atarabe, ntabwo yigeze atera imigeri, ahubwo yemeye n'umutima we, aravuga ati, umuhanuzi koko. Uyu musamariyakazi, ikindi kintu cy'ingenzi, yari asanzwe azi uko ibintu bisanzwe bigenda. Dusanzwe dusengera kuri musozi, dusanzwe bigenda gutya, dusanzwe tunyura muri inzira, dusanzwe dusubizwa bigenze gutya. Amubwira ati, no mugore nyizera, wivunika, igihe kirageze kugira ngo ibyo ngibyo ufite wakira ibindi bishyashya, kuko abasenga data by'ukuri bakwiriye kumusengera mu kuri no mu mwuka. Ikindi kintu cy'ingenzi nshaka kubabwira kuri uyu musamariyakazi, ni ibintu mbasaba kugira ngo tumukure. Niba dushaka gusobanukirwa, hari ibintu dukwiriye kumwigiraho. Uyu musamariyakazi ntabwo yagundiraga. Nimwigira hasi muraza kuza kwibona mu nkuru ye. Ntabwo yagundiraga ukuri asanganywe igihe ahonamo amafuti.
ahubwo yemeraga kwakira ibishyashya akabigenzura, yamara kubigenzura akareba iby'ukuri akaba ari byo agundira. Yakundaga ukuri kuruta uko akunda kugundira ibye ngo abigumane. Icyo nacyo ni ikintu cy'ingenzi uyu musamariyakazi yari afite. Ikindi kintu, iyo yamaraga kwemera ibintu, yamaraga kubyemeza umutima, ntabwo yagiraga isoni zo kubyatura imbere y'abantu no kubivuga atitaye ku nkuru ye yahashize, kubera ko abantu benshi bajya bahindurirwa amateka n'umwami Yesu, ariko guhamya iby'umwami Yesu yabakoreye bikabananira. Ukuri wakiriye niba koko wakakira n'umutima ukunze n'umutima ushima, ukwiriye no kukwatura imbere y'abantu. Amaze kubabarirwa, amaze kugirirwa neza, amaze gusobanukirwa amazi y'ubugingo icyo ari cyo, amaze kumenya ko gushira inyota atari ugushira inyota yo kuva amazi yo ku mugezi, ahubwo ari ugushira inyota yo kwiriba ry'isi, ya nyota y'abagabo b'abandi, ya nyota y'ubusambanyi, ya nyota yo kwifuza iby'abandi, ya nyota yo kurarikira iby'isi, ya nyota yo kwifuza ibyo adashobora kugeraho, iyo nyota umwami Yesu yarayimumaze, yimumarishije amazi y'ubugingo yaragiye kumuha. Amaze kubona ayo mazi y'ubugingo, nawe ntabwo yatekereje kabiri kwihutira kubibwira abandi. Ajya mu mudugudu amenyesha abasamariya bose, arababwira ati nimuze murebe umuntu nabonye ahari ashobora kuba ari we Mesiya, kuko yambwiye ibyanjye byose. Uyu musamariya yakundaga ukuri kuruta uko akundira kugundira ibyo afite. Ntabwo yitaga ku gaciro ke. Ntabwo byoroshye kubona umuntu w'umubyeyi w'umudamu ukwemerera ko afite abagabo b'abandi. Iyo abagabo b'abandi abantu benshi bakunda kubigundira. Iyo dufite ibintu bisebye dukunda kubihisha, ariko nyamara ntabwo ari ko umusamariya ameze. Niba ufite inyota yo kumenya, niba ufite inyota yo kugera ku gakiza, ukwiriye kwigana umusamariyakazi, ukemera ibyawe binuka ukabishyira imbere y'umwami Yesu kugira ngo abone uko agukiza. Ntuze guca gake kacu gakurikiraho. Umwami Yesu aguha umugisha. Umwami Yesu aguha umugisha wowe ukomeje kubana natwe. Tuvuye ku by'umusamariyakazi rero, uriya musamariya yabonye amazi y'ubugingo. Uriya musamariyakazi yabonye amazi y'ubugingo abihawe nuko yari afite inyota, kandi iyo nyota ikaba hari n'ibindi bintu yujuje. Iyo nyota yari ifite kudahisha gucyanirwa mu mutima. Ntabwo turi butinde ku by'umusamariyakazi cyane, ahubwo ndagira ngo twigerere mu gace kacu ka kabiri, aho tugiye kubona abandi bantu bari bafite ikosa, bari bafite inyota yo kubona ubugingo, ariko nyamara ubwo bugingo bakabubuzwa nuko bahubukaga gufata umwanzuro. Umuntu ashaka kugira inyota, ashaka kugira icyifuzo, ashobora kugira ishyaka, ariko nyamara yaba ari umuhubutsi mu gufata umwanzuro, ntibimuhira agakiza yifuza ntakabone. Turaza gufata urugero mu byanditswe byera, aho turi buze kuza kusoma mu gice cya 6 cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana intumwa. Igice cya 6 turahera ku murongo wa 41, turasoma imirongo mikeya ariko turayisoma twihuse kugira ngo ibindi uzabyisomere. Nuko abayuda baramwitotombera kuko yavuze ati, ninjye mutsima wavuye mu ijuru. Bati, uyu si we Yesu mwene Yosefu? Ntituzi se na nyina? Nicyo gituma avuga ko yavuye mu ijuru. Yesu arabasubiza ati, mwe kwitotomba, kuko ntawe ubasha kuza aho ndi cyese areshejwe na Data wantumye, nanjye nkazamuzura ku munsi w'imperuka. Turataruka tugere ku murongo wa 53. Yesu arababwira ati, ni ukuri ndababwira yuko nimutarya umubiri w'umwana w'umuntu ntimunywe n'amaraso ye, nta bugingo mufite muri mwebwe. Urya umubiri wanjye akanywa amaraso yanjye aba afite ubugingo buhoraho, nanjye nzamuzura ku munsi w'imperuka, kuko umubiri wanjye ari ibyo kurya by'ukuri, n'amaraso yanjye ari mbabarire kuko umubiri wanjye ari ibyo kurya by'ukuri, n'amaraso yanjye ari ibyo kunywa by'ukuri. Urya umubiri wanjye akanywa amaraso yanjye aguma muri njye, nanjye nkaguma muri we. Nuko nk'uko Data uhoraho yantumye, nanjye nkaba ndiho ku bwa Data, niko undya azabaho ku bwanjye. Uyu niwo mutsima wavuye mu ijuru, si nko basekuruza banyu bariye bagapfa, ahubwo urya uyu mutsima azabaho iteka ryose. Ibyo yavugiye mu isinagogi yigishiriza i Kaperinawumu. Nuko benshi mu bigishwa be babyumvise baravuga bati, iryo jambo rirakomeye, ushaka kuryanganira ninde? Yesu amenya mu mutima we yuko abigishwa byitutombeye, arababaza ati, mbese ibyo bibera igisitaza? Umwami Yesu atukire neza. Ntabwo ndi butinde cyane nsoma iyi nkuru yose, kubera ko mfite amahirwe menshi yuko niba ufite ishyaka, niba ufite inyota, uzakurikirana ugasoma inkuru. Aba bigishwa ba Yesu bari benshi,
ntago iyo tuvuze abigishwa ntago tuba tuvuze intumwa 12 gusa, ahubwo tuba tuvuze abigishwa muri rusange bakurikiraga umwami Yesu. Umunsi umwe rero yabagaburiye imitsima, ahaza abantu 5,000 utarimo abagore n'abana, ubundi yongera guhaza abantu 4,000 utarimo abagore n'abana. Baramenyera ubuzima rero bwo kubona imitsima, batangira benshi kujya bamukurikira bitewe n'ibyo bamushakaho. Ibyo ni amakosa akunda gukorwa n'abantu benshi bakurikira umwami Yesu, bakunda kumushakaho inyungu aho kumushakaho umutsima w'ubugingo uzatuma badafite iteka ryose. Ibyo ni ikosa ariko ntago ndi butindeho cyane, kuko kumukurikira ushaka umutsima, kumukurikira ugira ngo ugire icyo umukuraho, usanga bihabanye n'intego yamuzanye. Ntabwo ibyo ndi bubitindeho cyane. Rero baba baraje, baba baramubonye bati rwose mwigisha twagushatse twakubuze, tumaze igihe none ni wibereye hano, kumbi twari twakubuze. Arabimenya icyo bashaka, arangije aragata ariko se murimo muranshaka kubera ko mushaka kumva amagambo y'ubugingo n'urukamo, cyangwa murimo muranshaka kubera ya mitsima mwariye? Bahita bamubwira ati rero buriya basokuruza bacu baririye manu mu butayu, none wowe urakora ikimenyetso cy'ituka kwizera ko Mose uzi ko yabahaye imitsima mu butayu bakarya, wowe urakora ikimenyetso ki? Ni myaka ikimenyetso bashaka garuka akora ikimenyetso kibazanira ibyo bashaka. Yesu aravuga ati ariko buriya Mose ntabwo ari wabahaye umutsima uturutse mu ijuru, ahubwo Imana ubwayo niyo yabahaga umutsima uturutse mu ijuru, ko Mose ntabwo ari wabahaga umutsima. Baramubwira ati hanyuma rero uwo mutsima natwe uturuka mu ijuru tukawubona. Aravuga ati reka mbabwire rero, uwo mutsima uturuka mu ijuru Data abaha ni umutsima utanga ubugingo. Mwe kwifuza umutsima wasokuruza banyu bariye bagapfa, ahubwo mwifuza umutsima uturuka mu ijuru uw'Imana ubwayo Data wa twese atanga, kuko ari wo muzarya mukabasha kurama, mukabaha iteka ryose. Abayuda kubera ko bari basobanukiwe ubugingo icyo ari cyo, bahita bavuga ati umutsima ujya uduha iteka ryose mwami Yesu. Ahagati umutsima rero ntanga n'umubiri wanjye. Bakibyumva bose baba etone, baratungurwa cyane, bibaza ibyo bintu kutubwira atari uyu nguyu uri kutubwira bino si wa wundi Yesu mwene Yosefu? Nyina ntitumuzi, n'abashiki be ntiduturanye, n'abavandimwe be ntiduturanye, ubundi bite kuki ari kutubwira ko yavuye mu ijuru? Yesu arakomeza abahamiriza amagambo y'uko ari umutsima waturutse mu ijuru. Arababwira ngo uyu ni wo mutsima umanuka uva mu ijuru, kugira ngo umuntu wese uwurya ye gupfa. Ni njye mutsima wavuye mu ijuru. Ku murongo wa 50, ni njye mutsima wavuye mu ijuru, umuntu narya uwo mutsima azabaho iteka ryose, kandi umutsima nzatanga ku bw'abari mu isi kugira ngo abone ubugingo n'umubiri wanjye. Byarabagoye cyane kubyumva. Barangije baza kugera aho bavuga ngo iryo jambo nta muntu ushobora kuryihanganira. Benshi rero ubwo basubira inyuma banga kongera kumukurikira, kubera ko yabwiye amagambo batabasha kumva abere gisitazi. Uratwamurya, uratwamunywa, amaraso ye nyine bibacanze nubwo bari bafite inyota yo kurya uwo mutsima bakabaha iteka ryose, ariko uburyo bababwiye bagomba gukora bwabere gisitazi basubira inyuma. Abayuda bari bafite inyota yo kubona ubugingo buhoraho, bari bafite inyota yo gukizwa no kugirirwa neza n'Imana, ariko nyamara uburyo bakwiriye kubibona byabereye igisitaza, bituma bifuza gusubira inyuma. Bose babigenza batyo kandi. Ariko reka mbabwire, ngo gufata umwanzuro ni ikosa pe. Wenda hari impamvu bari bafite turi buze kuza kurebaho imbere, ariko nyamara ibi bintu Yesu yarababwiye ni ibintu nanjye utari umuyuda ku mubiri, utarasomye Torah, utarasomye ibitabo by'amategeko ya Mose nk'uko bo babisoma uhereye mu bwana, unahereye mu bwana bwabo ko babibatozaga mu gihe cyabo, biroroshye kumva ko ibintu Yesu yavugaga atarimo ababwira kurya umubiri we nk'inyama, atarimo ababwira kunywa amaraso ye, kubera ko mu mategeko yabo n'ubundi ibyo bintu byaraziraga kandi Yesu yari abizi ko bizira. Umfite iyo usomye mu gice 17 cyo mu Kuva umurongo wa 14, itegeko ry'Imana ryabuzaga abayuda kurya inyama bakaziryana n'amaraso, kubera ko amaraso y'itungo aribwo bugingo bwaryo. Ni ukuvuga ngo deja byari byoroshye ko umuntu abyumva ko ibintu umwami Yesu arimo aravuga atarimo ababwira kurya umubiri we, atarimo ababwira kunywa amaraso ye, kubera ko mu mategeko n'ubusanzwe cyari kizira. Byari byoroshye kubyumva ko atari cyo arimo arabasaba.
Ikindi kintu byari byoroshye kubyumva kubera ko uko banganaga ntabwo umubiri wa Yesu bari kugabana babanje kumwica ngo babone uko bawurya n'amaraso ye ngo abakwire. Ikindi nta nubwo byari byemewe kurya inyama z'umuntu. Ni impamvu nyinshi zagombaga gutuma babyumva mu buryo bworoshye bakumva ko hari ikindi kintu ashaka kubabwira, ariko gufata umwanzuro utarasobanukirwa byatumye basubira inyuma batamenya ukuri. Niba hari uwabonye ubugingo muri bo ntabwo babonye uwo munsi kubera gufata umwanzuro. Ni ukuvuga ngo niba ufite inzara n'inyota, niba inyota koko ihari byo kubona ubugingo, niba ufite inyota yo gusobanukirwa, please wikwihutira gufata icyemezo ku bintu utarasobanukirwa. Wikwanzura ku bintu utaramenyera umusozo. Tegereza wumve icyo ari buze kuza kugusubiza, hanyuma wumve umurongo ari buze kuza kuguha. Wihubu ngo baragiye kuvuga gutya na gutya na gutya ngango kandi si mwene nuze. Ntabwo ari ibyo ngibyo. Niba ufite inzara n'inyota wihubuka, itonde wumve, ugende witonze. Uyu munsi ashaka kubwira ikidasobanutse, ariko icyo azakubwira kigasobanura icyo yakubwiye ejo hashize. Niyo mpamvu ukwiriye kwitonda kubera ko byari byoroshye. None se niba mubizi abakurikiye umwami Yesu tukamwizera, hari ubwo ugeze dusaba kurya umubiri we? Hari ubwo ugeze dusaba kunywa amaraso ye mu buryo busanzwe? No. Ahubwo umutsima waturutse mu ijuru nta kindi ashaka kutubwira ijambo rye, n'amaraso ye ashaka kutubwira imbabazi zizaboneka kubwo amaraso yavuye. Ku munsi yatanzwemo ijoro bwari buke atangwa, nibwo yicaye aganira n'abigishwa. Wumva igihe byafashe ugereranyije n'igihe iki gihe cyabereye bamuvaho. Yaganiriye nabo arababwira ati reka mbabwire rero, none igihe kigeze kugira ngo mbasobanurire bya bintu nababwiraga. Dore ari gusangira nabo kuri Pasika ya nyuma, arababwira ati ubwo yendaga umutsima akawusengera, akawushimira, yangiza akawumanyagura akawubahereza. Yarababwiye ngo mwakire murye kuri uyu nguyu mwese, kuko uyu nguyu ari umubiri wanjye ugiye gutanyaguzwa ko bw'abari mwese. Afata n'igikombe aragishimira, nacyo kigenza cy'avuga ngo mwakire munywere kuri iki mwese, kuko aya ngaya ari amaraso yanjye ava ku bwa benshi kugira ngo barirwe ibyaha byabo. Iyi ni isezerano rishya ryo mu maraso yanjye ava ku bwanyu. Rero ababwira donc uburyo babwiraga n'uburyo bisobanuye bitandukanye cyane nuko babifashe. Bari kubita baragenda batandukana n'ubugingo kubera ngo ukagufata umwanzuro. So niba ufite inyota, please, iyi ni indangagaciro. Twabonye indangagaciro za mbere ku Musamariyakazi. Hari ibintu bikwiriye kuturanga kugira ngo tubashe kugera ku bushake bw'Imana. Ubushake bw'Imana ntabwo Imana izaza ngo ikubwire gutyo. Izavugira muri runaka ubyumve, izavugira mu musazi, izavugira mu muntu ugenda mu muhanda, izavugira muri situation unyuramo, izavugira mu bintu bikugose. Ni mpamvu ukwiriye kuba ufite indangagaciro zikwemerera kudafata umwanzuro uhubutse mbere yo kumenya ukuri kwimbitse ku kintu, niba utacyumva muri ako kanya. Rero tudatinze ndagira ngo mbabwire, umwami Yesu yarahindukiye areba abigishwa be bari basigaye 12 za ntumwa, hagati kandi namwe murashaka kugenda. Kuko iryo jambo nabo ntago bari barisobanukiwe, ariko bari bagihari. Nicyo cy'ingenzi. Nabo ntago bari barisobanukiwe. Kuba babwiye ngo barya umutsima we banywa amaraso ye, nabo ntago bari babisobanukiwe, ariko baracyahari. Abaje Petero niwe wasubije imbere y'abandi, ahubwo ariko se twakuvaho tukajya hehe? Karo ufite amagambo y'ubugingo. Ufite nabo nubwo batari basobanukiye icyo kintu, nubwo batari basobanukiye icyo umwami Yesu avuze muri ako kanya, ariko bari bafite impamvu ikomeye ituma bagomba ku mwami Yesu. Ubo ntago bahubukaga gufata umwanzuro kubera ko hari amagambo y'ubugingo bamubonyemo. Bari bamufitiye icyizere gituma bazi neza ko adashobora kubayobya, gituma bazi neza ko adashobora kubabwira ibidashoboka. Bari bazi ko ibyo byose hari ukuntu ari buze kubigenza kugira ngo ibyo bintu bababwiye bize kuza gukunda. Bari bafite ubushake bwo kubona ubugingo bukomeje, baramuziha amagambo y'ubugingo. Bituma bo nubwo abandi bahugutse kugenda, ariko abanga ati twebwe ntabwo twagukurikiriye imitsima, twebwe twagukurikiriye amagambo y'ubugingo, kandi ayo magambo y'ubugingo urayafite, kandi ubwo bugingo nibwo dushaka. Mu yindi mvugo, niba nadusaba ko turya umubiri mu buryo busanzwe, niba nadusaba ko tunywa amaraso mu buryo busanzwe, tuzabikora kubera ubwo bugingo dushaka, kuko tugufitiye icyizere cyo kutatuyobya, tugufitiye icyizere cyo kutaduta mu nzira, tugufitiye icyizere cyo kutatubwira ibidashoboka. Abantu benshi batekereza ko ibintu Imana ibabwira bidashoboka.
ariko ibyo nuguruka gufata umwanzuro kuko Imana ikubwiye ikintu utekereza ko ufite calculation, ufite imibare myinshi ruti y'Imana, ubara neza kuruta uko Imana ibara, utekereza ejo hazaza neza kuruta uko Imana ibibara. Iterambere ryawe, gutekereza kwawe, tekinoloji yawe iri inyuma y'Imana imyaka ntashobora kubara, kubera ko ntabwo nabona uko mbikugeranyiriza. Reka rero no kwirirwa mbikugeranyiriza kubera ko ni ibintu bitagereranyirika. Ntabwo ari wo gubara neza kuruta uko Umwami Yesu abara. Ntabwo ari wowe ufite imibare myiza, ufite igenamigambi ryiza kuruta uko Imana ishobora kuribara ngo uvuga ngo kino kintu ngo kirapfuye ngo Umwami Yesu akinywerejemo ngo kirantuna mu mutego. No, ntabwo ariko bigenda. Umwami Yesu abara neza kuruta uko twebwe tubara. Niyo mpamvu kubw'ibyo bene data bakundwa, mbahendahenda kugira ngo niba ufite inzara n'inyota byo kumenya ukuri, witangira gushyiramo imibare myinshi, wihuka gufata umwanzuro. Tegereza ikintu cyose ugenda ucyumva uko bukeye nuko bwije. Ntabwo ibintu by'Imana umuntu abyumvira rimwe. Ni ukuri, kuko ugereranyije n'ibyo dukwiriye kumenya ntacyo turamenya. Kandi reka mbabwire, uretse n'iryo jambo nkoresheje Pawulo yakoresheje mu nyuma kore no mu gice cya 8, ndagira ngo mbabwire n'ikindi kintu cy'ingenzi. Tumenya hagace, duhishurirwa hagace. Umwami Yesu aduha ibintu bihwanye n'ibyo dukeneye mu gihe turimo. Twe gutekereza ngo ntibishoboka mu nzira y'Imana, twe gutekereza ngo ntibyakunda, twe gutekereza ngo ntibyakwemera. Oya, kwemera biremera iyo Imana yavuze, gushoboka birashoboka iyo Umwami Yesu yabivuze. Ariko wibijyana mu buryo bwawe, biraza kubisubiza hantu. Ntabwo ushaka kumva ubushake bw'Imana, ufite ubwenge butavuguruye, ufite ubwenge butagendana n'ibyanditswe byera. Kuko Pawulo yandikira amatorero menshi yakunze gusoma iryo jambo, yandikira Abefeso arababwira, yandikira Abaroma arababwira. Wenda izo ngero ebyiri nizo ngiye kwifatiraho gusa, 4:24 Abefeso, ndetse anavuga no mu Bakorinto mu gice cye nibwira ko oya ni mu Baroma mu gice 12 ku murongo waho wa 2 yakunze kuvuga ayo magambo yerekana ko ubwenge bwacu bujya butubera umutego iyo dushaka kumenya Imana. Ni impamvu yavuze ngo ikintu cya mbere twiyambura umuntu wa kera, ubwo ni mu Efeso, twiyambura umuntu wa kera duhindurwe abashya mu mwuka w'ubwenge, twambara umuntu mushyashya. Ni ukuvuga ngo hagati yo kwiyambura no kwambara umuntu mushyashya bisaba ko hagomba kuba harimo faze hagati yo guhindurwa abashya mu mwuka w'ubwenge. No mu gice cya 12 twasomye umurongo wa 2, naho hatubwira ngo muhindurwe bashya mu mwuka w'ubwenge kugira ngo mubashe kumenya ibyo Imana ishaka, kumenya ibyiza, ibishimwa n'ibitunganye. Rwose Imana yacu itugire neza, kuko tudakwiriye guhindukana rwose n'igihe kigezweho, tudakwiriye guhindukana n'ikinyejana rwose kigezweho. Reka tugarukira ahangaha, ariko toshishikariza gukurikira video zacu zizakurikiraho, kandi tubahendahenda rwose kubw'imbabazi z'Umwami wacu Yesu Kristo, kugira ngo mushishikarire kumenya, gushakashaka uko mwamenya umugambi w'Imana kuri mwebwe, uko mwamenya ibyo Imana ishaka kuri mwebwe. Ariko zino ngingo z'ingenzi ntimuze kuzibagirwa kuko ari z'ingenzi. Umwami Yesu abahe umugisha. Turagushimiye Mwami Yesu kubw'umugambi mwiza ufite wo kuduhishurira amabanga yawe n'ubushake bwawe kuri twebwe, ariko muri twebwe haba hari inzitizi nyinshi zituma tutagera kuri ibyo bintu ushaka. Niyo mpamvu tukwinginga kugira ngo utubohore buri mugozi, usenye buri nkike yose yatuma tudasobanukirwa, tudashyikira imigambi yawe kuri twebwe, ukure inzitizi z'uburyo butari bumwe, kugira ngo ibyo ushaka bisozwe n'uko kwawe kwiza n'Umwuka Wera. Ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu urakoze. Amen.